你会想起阿秋，你有推开的热浪，伊咪爸爸罗尼亚，阿卡图苏扎纳西。Tubahaye ikaze mwebwe mwese mukomeje kugenda mubana natwe umunsi ku wundi ku Kwizera Yesu TV ngende Clement Bagemahe turagukunda kandi turabubaha mwese ko mungana aho muherereye mu migabane igizi y'isi itandukanye turabasuhuje cyari kandi tubahaye ikaze tubashimira ko mutwereka ko mwa mwasharinze ibiganiro byacu imibare igenda izamuka tubashimira ko mukora subscribe tubashimira ko na commentaire muzitugezaho kugira ngo tuve mu bwiza tujya mu bundi commentaire zanyu nazo ziradukebura zigatuma rushaho kunoza ibyo dukora Kwizera Yesu TV twakiriye abagabo n'abagabo kabisa binararibonye mu bintu bitandukanye ariko umunsi yoganira nabo ku kijyanye n'isanamitima isanamitima ihungabana n'isanamitima ariko tukaza rugaruka no ku mbaraga aho imbaraga ziva zo gusaba imbabazi uwo wahemukiye ndetse nawe wahemukiwe kuba imbaraga wagira mu gutanga imbabazi Shuti bakunze rero twakiriye aba bagabo bombi tubaha ikazi nabwiye ko ngendi Clement Bagemahe iburyo bwanje nkuko twicaye ahari umupapa rwose uyu mupapa ntago ari ubwa mbere mubonye twicaranye turamwakiriye cyane tugaha ikaze mu Kwizera Yesu TV murakoze cyane Clement Bagemahe natwe turishimye murakoze cyane uri umubyeyi ndo umubyeyi rwose umugabo w'igikwerere hafi gushyingira hafi gushyingira ngo n'ukuri Wajye no guhabwa n'undi Imana yatwaye nawe yari gushingirwa barashingiye mbere ahubwo. Ewe yagiye mu ijuru. Yagiye wa mukobwa yaragiye. Okay. Turakwakiriye papa umusumba John Buhigiro. Murakoze cyane. Murakoze ndabyishimiye nange kubana namwe. Muri iki kiganiro. Murakoze cyane. Turi kumwe n'undi umugabo nawe w'intarumikwa. Uyu mugabo muraza kubona ko ari akantu gatansumba ariko n'uyu yaransumba bose baransumba. Bagenda bansumbya aho nani ariko baransumba. Nawe dushumbya udusumbisha amasoso. Ndumugabo nduwatse mfite umuryango w'abantu bane bagizwe na mama umbyara kagirwa n'abandi bana babiri b'abakobwa ndera na madamu wanjye n'umwana wacu w'imfura Imana yaduhaye nitwa nde umwana wacu yitwa Ihoza MIV Ihoza MIV Ihoza ni izina ry'ikinyarwanda riva ku nshinga guhoza ariko iyo nshinga nayo ifite indi yikomokaho yitwa kuzirikana yitwa rero no guhoza byo kuzirikana yego wenda urugero natanga kugira ngo umuntu ahita ryumva neza hari ubwo umuntu ashaka kugira undi ngo Clement amhoza ku mutima ni iryo rero niyo cyo gisobanura kizana ry'umwana wanjye iyo M ni izina rya papa we IV ni izina ry'icyongereza risobanura impano y'Imana niyo mazina y'umwana wanjye Ihoza mboni nyibuka IV akoza cyane ayo mazina akoza turabishimiye rero turabishimiye cyane mu Kwizera Yesu TV hagatongaho rero ntabwo dutinda tujye guhita turasa ku ntego kuko abagabo bombi n'abagabo b'intarumiko n'abantu bamenyereye ivuga butumwa icya kabiri tuzabagarura abadukurikiye tuzabagarura tugiye gukora icyo bita ibiganiro mpaka bikunda kuba hagati y'abasaba abageni n'abatanga abageni cyangwa abasaba umugeni n'abatanga umugeni nibatajya kunkosora ikinyarwanda hano n'abambere mu kanya bari bankosoye nuko mutabwe oya ntacyo reka tubyuzuze neza n'abahurira mu misango iyo muco wa kinyarwanda wari wahura n'uyu mugabo tujya duhura wari wahura na muhura mu tujya duhura ukicara hano n'agacanga hariya nindi gitsinda undi nta utsinda undi icyo tuba turimo ni imisango y'ubukwe umwe abasaba undi kandi undi akamuha usaba n'usabwa ninde ukunda kugura undi mu bya mezamvugo z'ikinyarwanda mukoresha ubundi usaba abari umutware ariwe usabwa abari umutware ariwe umusanze
gihe cyose ugomba kwiyoroshya ku usanze nawe niko biri eh niko biri ntabwo ibi tuzabigaruka ubutaha nta kibazo n'abagabo iyo bahuriye mu bukwe b'imana bagenda dashobora kujya kwibuka umwe akavuga ngo rwose ya tuzabigarukaho imisango umwe mujya muvuga ngo turabeshya iby'ibinyoma ibintu by'ibinyoma bikunda kuvugwa mu gusabira n'abageni ku bantu b'abakirisitu bakijijwe ahantu hazamo na ya mitego tuzabigarukaho iki kiganiro ndakibateguriye biriya bintu nange bizanshimisha nitubiganira kugira ngo dukureho urujijo rw'abantu bitiranya umuco bagashaka kubihuza n'idini ngo bavuga ko hari bavuga ko yuvuze ngo umugeni ntahari baravuga ngo urabeshye aha ni uwavuga ngo ari mu nzara aryamye ariko kwerekana ko umugeni adahari umuco wa kinyarwanda bisobanura ko nta mugeni wasabwaga ahari murakoze ibyo turabiga mu cyo tuzatura mwabyumvise abagabo no kuri ko Imana tuzabagarura vuba cyane kuri iki kiganiro kijyanye n'imisango ikunda kugaragara kuko ibi barabikora cyane hanyuma rero ubu mubona twicaye hano tujye goroka ku bijyanye n'ihungabana n'isanamitima ndetse n'imbaraga zo gusaba imbabazi uwahemukiye n'imbaraga zo gutanga imbabazi uziha uwaguhemukiye papa buhigiro reka duguhereho kuri wowe ihungabana n'isanamitima ubyumva ute bihera he bikagarukira he reka nihereho duhereye muri iminsi turimo ijana yo kwibuka jenoside yakorewe abatutsi mu Rwanda ndabivuga nk'uwo byabayeho burya yuvuga umuyaga waraguhiritse ntungwe nuko warahuye nawo yego rero guhungabana n'igice kimwe kandi kubera iki haba habayeho guhungabana guhungabana bishobora no kurenga ndetse ugasenyuka guhungabana rero ni ikintu cyakoze ku marangamutima yawe ni ukuvuga ngo byabanje guhirika gusenya ibifatika ibyo wari ufiteho amakiriro ibyo wari ufiteho amaramuko ibyakoraga ku buzima bwawe urugero nko mu Rwanda umuntu wapfushije ababyeyi agapfusha abavandimwe agasigara ari umwe uwo muntu yarasenyutse ndetse n'amazu yarasenyutse yewe n'imitungo yaragiye uwo muntu rero ashobora guhungabana afite ihungabana ashobora no guhungabana ndetse hamwe we yarahungabanye ntabimenye akenshi abahungabanye batabizi nibo benshi noneho akenshi uwo nguwo utabigaragaje byenda biza uko imyaka iza kanyagaragaza noneho ibimenyetso by'ihungabana hari igice cy'ihungabana n'ibimenyetso by'ihungabana murakoze cyane mbona inyibuka merci beaucoup kukwakira mu kwizera Yesu TV turakwishimiye akuri wowe hanyuma habaye ihunga umuntu arahungabanye hanyuma muri uko guhungabana arasenyutse ibintu birangiritse kuri wowe noneho turagenda kubaza ku bijyanye umuntu uri muri ibi bihemeze gutya yabyitwara matika afata hari mu gusaba imbabazi no gutanga imbabazi uyu wahungabanye afite uwamuhungabanyije kandi wahungabanye nawe afite uwamuhungabanyije n'uwahungabanyijwe n'abantu babiri ngiye kubaza wowe nizihe umuntu wahungabanyije umuntu nizihe imbaraga umuntu wahungabanyije yagira kugira ngo abashe gusa wahungabanyijwe kugira ngo amusabe imbabazi nizihe imbaraga yakoresha mu bihe nk'ibyo ngibyo noneho uduna dushyiraho imbaraga z'uwahungabanye mu kuba yatanga imbabazi ku wamuhungabanyije urakoze bagemahe kandi nshimiye yaba ubuyobozi bw'iyi TV namwe mwadutumiye kandi mbashimiye kuri ino topic muduhaye mu gihe nk'iki ngiki ikintu cya mbere kugira ngo umuntu ahungabane tubanze twemere ko hari icyaha kiba cyabanje gukorwa hari uwakoze icyaha hari n'uwakorewe icyaha abo bantu barahari bombi byanze bikunze yaba wenda uwagikoze akiriho cyangwa atakiriho wenda waba yanahungabanye yaba azize ingaruka z'uwabikoze ibyo ariko byanze bikunze hari imbarutso yo kugira ngo umuntu ahungabane ku kintu kigendanye no gusaba imbabazi muri iyi minsi haba mu madini n'amatorero dusengeramo haba mu muco mu buzima busanzwe bwa muntu hari ikibazo gihari gikomeye uyu munsi umuntu arakorerwa icyaha navuga ngo krema yankoreye icyaha
nakibwira muzehe buhigiro arambabaye niwe ngiye gutanga uryo kuno turi kumwe aha ngaha muzehe buhigiro wakihutira kumfata nkaho yewe ndi umupagani giye wakorewe icyaha ahubwo akampatira gutanga imbabazi ariko icyari gikwiriye nuko bagiye mahe wankoreye icyaha yarakwiye kubanza gufata intambwe ya mbere wakaza kunsanga nk'umuntu wankoreye icyaha ibi ngibi kugira ngo mbisobanure ubundi gusaba imbabazi z'icyaha umuntu yakoze ni ubutwari cyangwa se ni ubugabo buryo umugabo numenye ikosa yakoze akaryicuza muri we yarangiza agatera n'intambwe akajya gusaba imbabazi z'uwo yarikoreye bivuze iki bivuze ngo rero umuntu wakoze icyaha niwe wakabaye afata umwanya wa mbere wo gusanga wakorewe icyaha mu buryo bwo gusaba imbabazi icyambere hagombyemo kugaragara kwiyoroshya ubwa kabiri ugasobanurira umuntu imvo n'imvano ya cyacyaha wakoze ukamwereka n'ikiguteye imbaraga zo kuza kumusaba imbabazi ikiguteye imbaraga niki nuko wabanje kumenya icyaha wakoze ubwawe umutima wawe ukakishinja ukumva ko icyo wakoze kigayitse ukwiye kugikosora kandi uciye kuri wa wundi ndumva ari cyo kintu nasobanuraho bivuze ngo uyu muntu agize imbaraga zo kujya gusaba imbabazi aba yujuje kuba umugabo nyamugabo ibyo se hari icyo bikora ku marangamutima y'uwahemukiwe yego uwahemukiwe igihe buriya nta muntu utagira imbabazi ahubwo akenshi umuntu aburwa ziha iyo uteye intambwe rero ukuza kumusobanura ukamubwira imvu n'imvano ya cya kintu cyangwa se ya cya kindi wamukoreye umutima wa muntu uraruhuka kuko igihe cyose ahora yibaza ngo ibi bintu yankoreye yabitewe n'iki ese intandaro yabyo yaba ari jyewe ese n'uwo mu muryango wacu cyangwa mu bwoko bw'iwacu ariko iyo umusobanuro ukamu ngo nabikoze kubera impamvu icyabinteye ni iki none rero ndaje ngusanga kuko namaze kumenya ko nahemutse nciye bugufi imbere yawe wa muntu umutima we ugubwa neza yumva aruhutse donc ni nk'umutwaro wari umuremereye ubu umutuye iyo rero nkomeze rero icyo gusaba imbabazi gusaba imbabazi donc gutanga imbabazi gutanga imbabazi reka mbwire abadukurikiye n'abazadukurikira ni intwaro irangiza urugamba gutanga imbabazi ni intwaro irangiza urugamba kuko mbisobanure gutya ari wa wundi wateye intambwe yari afite ipfunwe muri we n'igisebo cy'ibyo yakoze niyahawe imbabazi yumva nawe aruhutse akagubwa neza wa wundi rero utanze imbabazi we aba yumva abaye supre mbese ahita yoroha muri we yaranguha mu yandi magambo ashobora no guturika agaseka amaze gutanga imbabazi kubera ko umutima we uguwe neza suti bakunzi reka twumve kuri muzehe buhigiro John kuri wowe niko byumva nk'ibyo mbona nyibuka yabavuze cyangwa ari cyo wongeraho muri wa murongo twaguhaye wowe ujyanye n'ihungabana n'isanamitima urakoze cyane by'ukuri biragoye kandi bigoye abantu babiri wahungabanye hari n'igihe wamwegera agapfa uramutse umwegereye utabiteguye ukabanguje kumusaba imbabazi ujya ubona kenshi abagenda batanga ubuhamya ubu ngubu wanyiciye namugize umwana wanjye naramubyaye biriya si byo naryo ni ihungabana kiriya nacyo ni igice cy'ihungabana kuko mu by'ukuri uko umuntu ateye n'uko aremye ni umuntu utibagirwa utibagirwa biri muri kamere muntu niko aremye biri muri kamere muntu kandi inyamaswa burya nawe burya ntiyibagirwa noneho uko iminsi izagenda ishira ategerewe ngo asobanurirwe yazaba igisenzegero ukabona ntaramye wahungabanye kuko ibintu ari kuvuga na maburakindi ni ukubura uko agira ni uburyo yahisemo bwo kwiha amahoro ariko si amahoro afite rero umuntu wahungabanye
icyambere yavuze neza hari cyaha cyabayeho cyamuhungabanyije iyo habayeho ubutabera ku banyepolitike yego wakoze icyaha akacyemera kanahanwa kandi tugira amahirwe dufite leta ifite ihishurirwa babonye ko guhana atari gupfa kandi buriya ni n'abahanga buryo umuntu udapfuye ashobora kwigishwa akaba umuntu upfuye abakenyutse kandi asize umugani mubi mu muryango we yagombye kugira uruhamya asiga bwiza tugarutse rero kuri wa muntu wahungabanye mu by'ukuri ikintu kigenda kimurema kimugarura mu bumuntu ni ugusanirwa ibyasenyutse gusanirwa ibyasenyutse cya mbere ni ukumugarurira ubumuntu kuko ajya gupfa mu bitekerezo mu ntekerezo hari cyamwishe hari uko yiswe hari uko yagizwe noneho turebe rero nko mu buryo bwa gishumba gusana inyuma ntabwo bihagije rugero ushize umuntu ugatera ugashyira mu nzu nziza y'ikitabashwa ukavuga ngo uramusannye ntabwo umusannye oya icyo ni kimwe cy'ahantu ashyirwa kugira ngo yegerwe asanwe guhereza umuntu amashuri akiga akarangiza ntabwo umusannye akeneye n'ikiganiro kugira ngo agire morali noneze kurangiza amashuri ahita atekereza ati umunsi narongoye zatarirwa ubukwe nande agahitamo kudashaka kubera ko nashakana ibirori bye ntaba azabizamo bene wabo barapfuye uzabibona muri iki gihe urugero nk'abanyamadini bo bakomeza guhungabanya reka mbikwereke twige tunigishe ariko twigishe neza iyo umwana w'imfubyi yagize ibirori akabona uwo munsi ubukwe bwe butashywe n'abantu batanu wekerema bagemahe mwene nako utuye hariya ukwe bwaba imodoka zigaparika zikuzura wa wundi umunsi w'umunezero w'ibirori washobora kurwara ihungabana ndetse ugasanga bigendaniye ko ntubumusannye ahubwo ukomeje kumusenya kubera ko utabaye umubyeyi we ntabwo umubyeyi kandi mu by'ukuri muri kwa guhungabana kwe yagiye ashakisha ahungira aza kugira amahirwe yumva ko mu nzu y'imana iyo umuntu ageze aruhuka kuharuka rero reka nkubwire ntabwo ari kujya gushaka ibiryo ni ugushaka ba bantu yabuze ni ukugira ngo abone babashiki be ni ugushaka akekaho ubumuntu yahageze rero simbizi ndabubona ahubwo icyo ikibaho ni ukureba mu gitabo niba atanga amaturo neza ariko mu by'ukuri niyo mirimo igomba gukorwa igiciro cyo gusana uriya muntu gikomeye umusanzu ukenewe ni ukumuha ibyo yabuze morale ibiganiro urakoze cyane mbona nyibuka turagenda tugaruka urabona abashuti bakuzi n'abagabo babiri rwose babifite babizi cyane ati kwegera uwo wahemukiye ukamusaba imbabazi batumva ni ukubitekereza ukabiha agaciro wangiza ukajya kuvuga impamvu yabiguteye ugasaba n'imbabazi arongera ati rwose nawe bazisabye bibe imbarutso kugira ngo byibuze yanguhe bimutera morale akanyamuneza akaba yatanga imbabazi kuri ubu ngubu ubona sosiyete turimo ubu ngubu ihagaze gute mu rwego rwo gusabana imbabazi no gutanga imbabazi urakoze cyane bagemahe navuga ko kugeza uyu munsi turi mu nzira nziza ariko idahagije igikeneye gukomeza kubakwa mu nzira nziza nk'uko muzeye buhigira yarabivuze ndashima leta y'u Rwanda mpamvu nyishima ubundi icyari gushoboka kwari uko jenoside ihagarikwa abantu bakahita bihorera iyo abantu rero bahita bihorera kuko byari gushoboka uyu munsi uru Rwanda mubona rumeze rutya rufite ibikorwa remezo bimeze bityo ubona abantu baho b'u Rwanda bakeye bameze neza nizambaraga zituruka mu kubabarira nuko leta y'ubumwe bw'abanyarwanda yahise ihagarika ikintu cyo yahise ibwira abantu ko nta muntu wemerewe kwihorera noneho rero aho biri rubigeze niyo iyo ubona umuntu
wenda ubu turi mu karere ka Gasabo umuntu yarakoreye icyaha wenda inyaruguru akahitaza kwihisha mu karere ka Gasabo ntagiye n'umuntu namukurikirana ko nta wumuzi ubwe kubera ibiganiro agenda akomeza yumva umunsi ku munsi mu itangazamakuru aho atuye abantu barimo kwigishwa umutima nama ukamukomanga agasubira iwabo akajya kwirega ndafata urugero mu gihe cy'agacaca ntiharaguruka akajya kwirega ku musozi wabo kandi yarahahunze yamara kuko arabizi ko niyirega ntabwo ari bwicwe ahubwo cya gihe yarari mu murongo ugoramye w'ibyo yakoze ari ahita afashwa kujya mu murongo ugororotse w'u Rwanda twifuza rwa none bitume rero nicyo mvuga byaratangiye ariko ntabwo turagera ku cyo kifuzwa ikifuzwa niki nuko umuntu wese wagize icyo akora kibi agera ku rwego rwo kumva icyo yakoze kandi akagira n'imbaraga zimusunika kujya gusaba imbabazi z'uwo yahemukiye kuko nta mvuze ngo ntago twahe twabigeraho kuko twibyifuzwa turacyabona mu gihe cyo twimirije cyo kwibuka umuntu baramutemera inka baramutemera imyaka mu murima ntago twahe twagira rero aho twifuza ariko dufite icyizere hari nabagihishe imibiri hari nabagihishe imibiri kandi bazi neza ahantu bayishize nyine ariko ntibayigaragaze ngo ibe yashingurwa yego icyo rero nicyo gikwereka ko ntago twahe twagira aho twifuza ariko inzira turimo ni nziza iraduha n'icyerekezo uko tuzahagera kuko twatangiye neza tuzanasoza neza ni inzira ni ukwigisha ntabwo wakwigisha umuntu uyu munsi ngo agere ku rwego wifuza ni buhoro buhoro ariko tuzabigeraho kuko dufite imbaraga z'imiyoborere myiza abanyarwanda barimo barabyumva kandi buri wese afite inyota yuko uru Rwanda tufite uyu munsi wa none rwagera ku rwaba icyitegererezo mu ruhando mpuzamahanga nubwo uyu munsi nabwo ari icyitegererezo ariko ntabwo twagera hifuzwa hariho murakoze cyane John Buhigiro aravuze tu Rwanda rukagera ahantu rukomeza kuba icyitegererezo ko n'ubungubu ngo n'ubundi ni icyitegererezo ku ruhando mpuzamahanga ibyo nibyo ni byinshi imibare igenda igaragara ari myinshi ku Rwanda rukataje mu nguni zose ruragenda rukomeza kwibaka kandi rwubatswe n'abana barwo iyo dushingiye kwiyamaburire myiza dukesha abayobozi b'igihugu siko bimeze John Buhigiro kuri wowe ati mu madini n'amatorero ahubwira ngo basane ahubwo barushaho gukomeretsa barakora iki se aba bakomeretsa tuvuga abashumbya amadini bafite za nshingano b'abantu nyine babakomeye bareba gusa undi wakomeretse bakamushaka amaturo wayakomojeho nawe uri umushumba buri amaturo ubuyazi nyine mamufite ikintu ni na meza nari mbanza naryoha arabaryohera ryo habura imana yaraduhaye urakoze cyane tuzabigarukaho tuganire cyo waruvuze tese twakora iki nk'abashumba yego kugira ngo abantu bakomeze gukomerezwa amatorero n'amadini nk'uko leta yashyizeho umurongo urabona nka leta ifite icyo yari yashyizeho umurongo wa farije ndetse na senerije uyu munsi hariho na leta ndetse minisiteri yitwa ubumwe bw'abanyarwanda bifite aho biganisha hari aho biva ubone mbona igihugu aho bivana naho bijya ntabwo rero kwibuka abanyamadini bagombye kujya babyuka 1994 gusana ntabwo byagombye kuba mu kwezi kwa kane ahubwo abanyamadini ni igihe cyo gukanguka no kureba no gushyiraho imirongo migari yo kumenya ko naho harimo ikibazo kubera ko naba bantu benshi bafite amadini barakoze cyane bari muri rya dini ba bantu barwaye n'abarwajwe bose bari mu idini rega harwaye abantu babiri harwaye abakoze ibyaha harwaye n'ababikorewe kandi abantu bose ni abapasitori abantu bose nabo mu idini abantu bose rero ntabwo mu by'ukuri wagombye kujya dusoma ijambo ry'imana nka disikuru cyangwa dusome nka kera habayeho twagombye gutekereza kugira ngo tugire umuntu muzima udahungabanye rega n'abari abantu bakoze ibyaha nabo basigaye barwara ihungabana n'ibyo bikekaho kuko badafite buriya mu by'ukuri bagira presha urugero nipfunwe reka mbikubwire nk'umuntu wakoze ibyo wabaye umwicanyi abana be bari gukura batekereza babwirwa amateka ko bari barabwiwe amateka atari yo bakagira ihungabana ry'uwo mugani mubi uri iwabo imiryango yabo bibagiraho ingaruka bibagiraho icya mbere
ni ipunwe ryo guhunga abandi ndetse ashobora no kuva mu rugo kugira ngo atabana na muryango mubi kubera ko yageze ahandi bamwita izina ati bashaka gutinya ko bamwita ngo dore umwana kwa wamwicanye bigatuma rero byagira ingaruka mu muryango noneho rero mu buryo bw'idini amatorero urarwa amatorero ntabwo ku uyu munsi sana mitima gice cy'isana mitima cyagombye kugira imbaraga cyane kikagira influence mu zina nyigisho urugero mu rubyiruko amadini yagombye gushyiraho umurongo mugari wo gusobanura amateka ntibayahishe kuko uyu munsi iyo tugiye kuvuga usanga nk'umunyetorero hajya yobora itorero n'abarwayi kandi umuntu atanga icyo afite none ugasanga yafite ihungabana ryaba kuba yarakoze cyangwa komoka mu muryango mugari wakoze kwicana cyane none ugasanga cyane byabuhoro nta biri wakoze kwicanye cyane bari bicanye none ugasanga kwase baricanye kwase abo baricanye mukuru yaricanye nyina bari fungiye genocide gucyana gutya hakaba abo bose rero uburyo bwiza bwo gusana mitima navuze ko ari ukwegera abantu cyane wabona umuntu acecetse n'umwita umunyabyaha ukamenya impamvu acecetse wabona umuntu avuga cyane akunda kubaza ntugire ngo nuko ari inshyomotsi atinyuka aba pastor ukamwigisha ko afite icyo kibazo cyihungabana urugero hari ibyahezwaho kubera ko ari nyakamwa erega nkwereke urugero buriya urabona nk'umu idini bagira za promosiyo ese ugira ngo buriya mu idini uzi ko burya batanga amagarade nabo batanga imyanya nujya kureba buryo uzasanga umuntu uri mu idini ari nyakamwe nta muntu umuvugira uzasanga abaho ngaho nibajya kuba yicara aho ngaho akoraho gatebe ntahave uyu asigaye nuko atabazi kuvuga ni ukuvuga ngo mu by'ukuri rero hari ikibazo ariko kiri mu murongo nk'uko yabivuze hari aho biri kugera ariko ntituragera hashimishije hari aho tugomba gukomeza gukomeza rero ni uko tugomba kumenya ko ari ibyacu ntitubigire mu kwezi kwa kane gusa ahubwo tugahoraho tuganira kandi kuganira ayo mateka ntitubone ko ari gukomeretsa abagenzi bacu ahubwo kuyaganira niko kuyakiza niko kuyakuraho iyo umuntu ari kuvuga burya bari gukira niko komora none se reka nkwereke urugero burya ko habaho umwanya wo gutanga ubuhamya n'ibiganiro ukaba wavuga ko warokotse mu itorero bo bashobora gutanga umwanya umuntu akavuga uko yakoze ibyaha agatanga ubwo buhamya ko yishe cyangwa ko yatunze agatoki icyo kintu ntibishoboka biragoye oya ariko bigomba kuvugwa uyu munsi uziko dufite abantu bari gutanga ibiganiro bakavuga uburyo jenoside yabaye kandi aribo bayikoze noneho wa muntu nk'uko yabivuze bituma hambuka avuga ati mugenzi wanjye yavuze ati ibyo byose iyo umwegereye ukamwegera bituma hambuka kandi uyu munsi niyo usanze sinkwegere ntubone mpambutse si uko mbyanze ahubwo ni uko umutwaro undemereye uzongera ugaruke uzongera usange erega buriya uramutse ugiye akabona ku munsi niba ari inshike ari mu cyaro akabyuka mu gitondo agasanga umurima bawuhinze yabaza ati nibande bawuhinze agasanga wowe wafashe abana bawe kandi wowe wagiye kwiciwe wafashe abana bawe ukabwira uti tujye guhinga kwa naka wamuhingiraga yarapfuye wa mukecuru ashobora kubyuka yasanga abahinze akajya mu nzu ko naratinyuka ejo noneho yajya kubona akabona ya ntabire mwayiteye n'imyaka ntakira ejo bundi yajya kubona akabona murabirinze ntibamwibye kuko ni nyakamwe mukabona murabinze murabisaruye ejo n'ejo bundi ntabwo abikora gatatu atarakira yaseka akamumuna yacya bya bitoke wabyenga yabaho si nko kuvuga byinshi muri make recommendation natanga dukore kurusha kuvuga akoze cyane turagushimiye abikoza agira no kumusozo papa kuri uri ubu ngubu uce bita intambwe yo gusaba imbabazi ni intambwe yo kubabarira aba none urubyiruko rwa none reka tujye mu rubyiruko kuko hari ukuntu urubyiruko benshi usanga ngo nimukajye hari n'abantu nigeze nganira nabo nkumva ngo no ariko ibi bintu bamuvuga mujye bareka kubivuga ntabwo binatureba twebwe byanabaye tudahari yumvise urumva ko ari kwibagiza amateka ariko biba bizamugiraho iki ingaruka n'impamvu yenda bihunga ashobora kuba atari afite umutima yumva ko utanabyakira uratanga izihe nama ku bijyanye no kuba abantu bagira izi mbaraga zo gutera intambwe mu gusabana imbabazi noneho mu gusaba imbabazi mu gusaba imbabazi hakaba na za mbaraga zo gutanga imbabazi hakorwa iki mu banone mu b'iki gihe bajye mahereka mbanze kureba ko ntaruvuze umuntu w'urubyiruko
uganiriza ya mateka kahita yahunga nicyo muzehe bugira ravuze naryo nihungabana ko ntari ihungabana aranga kubyumva ibi bintu kandi ari ibye impamvu yanga kubyumva suko nta kintu yakuramo ahubwo nihungabana nawe akeneye kwegerwa umuntu rero abo bantu ubwo nibunabazi uzabatumire tubaganirize bagire ku rwego rwo kubasha kwicara bakumva ayo mateka kuko bayarimo ariko ntibazi ko bayarimo donc umutima wabo urababeshya ko batayarimo ariko bayarimo aho bazayacikira kugira ngo wenda abantu babyumve neza mu bihe bya 1967 umuntu yajyaga mu bihugu byo hanze bakamureba ati ati dore interahamwe umunyarwanda yitwaga interahamwe ariko kubera ba bantu bateye intambwe bakaza mu Rwanda cyangwa bamwe muri bo cyangwa bene wabo inkuru basubiranaga iwabo bavuga ko mu Rwanda nta nterahamwe bayo nta muhutu hari nta n'umututsi hari turi abanyarwanda turi abanyarwanda icyo rero waruvuze uko umuntu ni gute umuntu yatera intambwe yo kugira ngo ajye gusaba imbabazi ntabwo ari ikintu yicara gutya ngo ahita ahaguruka banza wowe ubwawe wicare muri wowe wibere umushinja cyaha ubanze urebe ibyo wakoze ntiwiha amahoro noneho nurangiza wibaze ngo ese uwo nakoreye icyaha we ameza ate muri uyu mwanya ni nacyo abanyamadini bagenda bahunga baca ku ruhande ibi bintu bagashaka kubivuga bo baribeshya yuko ngo bishobora gusenya ubumwe bw'abanyetorero ariko naryo nihungabana butekeraho ihanganije mu ijambo si ukwenda ubona abayobotse bakoze ibikorwa bakanabishyira mu bikorwa bafite amadini atandukanye bayobokaga se yenda bikaba byarabereye ubugwari nabyo birimo ahubwo ikindi nanone abantu bafite amatitre inzego bahagazemo adashaka kuvuga ibyo yakoze ngo atagira ibyo abura ariko nawe mu mutima we nta mahoro afite kuko iyo abonye umwana wo kwa runaka umutima uramusimbuka icyakabaye cyiza nuko yicara ubwe agasubira mu byo yakoze nkuko muzehe bugira yabivuze ntuhite uhaguruka uyu mwanya ngo uhite ugenda ahubwo ubanze utekereze ngo kuri ibintu nabikoze ni gute nagera kuri wa muntu kuri wa muntu rero ntabwo uri uhita uhaguruka ngo ugeyo ahubwo shaka uburyo ubanza gusana umutima we za metodoloji na tekinike z'ukuntu yego kandi ukuntu uri bubusane ni ibikorwa ukora tangira umukorera ibikorwa bituma abona ko ya nyamaswa yaraturanye nayo irimo kuva mu bunyamaswa ikaza mu buntu nukora igikorwa cya mbere icya kabiri agatangira uwumva umunsi wa mbere nkuko abivuze azaguhunga wa kabiri aguhunga wa gatatu azaza kujya avuga ati ibintu urabikorwa kubera iki nubwo utamuha amakuru menshi ku nshuro ya kane uzamugata ariko buriya nabaye ikigwari narinje kugusanga nawe ubwo azabanza atekereza avuga ati ariko wa muntu yarahindutse wakoze ibikorwa utarasanzwe abikora kuguha imbabazi bizoroha icyo warubajije abantu ntibabanze bamenye ko hari ibyaha byakozwe kandi byakozwe nabo noneho narangiza yigwe uburyo agomba kugera kuri wa muntu amusaba imbabazi nuhaguruka rero wa mugani ukahita usimbuka ukagerayo na bya bikomera afite uzamutera ryahungabana azavuga ko ntugarutse ho uje kumurangiza wari waramubuze ariko nutangira kumukorera ibikorwa byoroheje abone umunsi ku munsi by'urukundo bizatera umutima we kumva nawe ubwe yifuza kuganira nawe ngo amenye inkomoko yo gukora bino bintu nutera intambwe ukamusanga rero uzaba wisanga bizoroha noneho uwo wundi nawe bizamuha imbaraga zo gutanga imbabazi ni ukuvuga ngo inzira igomba guharurwa n'uwakoze icyaha nigeze kukubwira uyu munsi iyo ubwiye umuntu ngo runaka yankora icyaha iki n'iki ba banyamadini tubana umunsi ku munsi wagukangurira kujya gusaba imbabazi gutanga imbabazi wagukangurira gutanga imbabazi muri make ashishikariza abantu gutanga imbabazi batarazisabwa kuruta kwigisha abajya gusaba imbabazi yego nicyo ngicyo murabibona mujya mubibona yego turabibona cyane turabibona aya madini n'amatorero nayo arazigeje hari ahantu hamwe nabaye mu gace k'uburasirazuba
bara abantu dusengana umuntu umwe aranyigera aranganiza arambwira ngo ariko ngo abantu ngo ntabwo barakizwa ngo abantu bakwiye gukizwa ngo bakagira ku rwego rwo gutanga imbabazi nari mutoya nabuze ikintu musubiza ngo yari umuntu mukuru umukecuru ndamubisa ndagenda ariko mbona ko nawe ubwe ahantu ari ubu wamusubiza noneho ewe namusubiza ubu icyo namusubiza mbere yuko akangurira umuntu gutanga imbabazi no kubona ko utari watanga imbabazi ari umunyacyaha nabanza areba inkomoko yo kudatanga imbabazi inkomoko yo kudatanga imbabazi ni umunyacyaha wakoze nabanza ashishikarizwa wakoze icyaha gutera intambwe asange wa muntu yakoreye icyaha aho mujye azabivuge ari uko yabonye wa muntu wakoze icyaha yasanze wa undi yakoreye icyaha ntamubabarire urakoze cyane hari kintu ngeraho ko dushoje papa cyo nakongeraho tubijyanishije ijambo ry'Imana yego Yesu ubutumwa bwiza bwa Matayo 5 yagiye avuga amahirwe yego hahirwa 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 ageze ku murongo wa 12 yaravuze ngo murumunyu w'isi mbese umunyu nukayo kuzaryoshywa n'iki ntacyo ubukimaze kije kujugunywa hanze abantu akawukandagira noneho ageze ku murongo wa 8 yaravuze ngo hahirwa imitima iboneye kuko ariho bazabona imana uyu munsi urimo dushaka kubona imana hari icyo tugomba gukora tugomba gutunganya imitima yacu kandi noneho mpagaze mu ruhande rw'abagenzi banjye basenyutse bahungabanye yamenye ko uyu muntu uri mu mwenda w'icyaha n'umwenda munini biramugoye kwegera wabereye mu mwenda bisobanura iki rero nibahore biteguye nibarambura ibiganza nibatega amaboko kwakira uwo dushaka kugira intama wabaye icyurura biragoye kugira ngo umuntu yigire intama ahubwo agirwa intama n'intama ntabwo intama biragoye kugira ngo icyurura kize kuba mu ntama ariko uyu munsi sosiyete nyarwanda icyerekezo cy'u Rwanda nuko twese dutura nuko duturana nuko tubana kandi rero abanyamadini gikwiriye uyu munsi bagombye gukora bagombye gufasha abari mu mwenda kwishyura umwenda urugero nagwa uyu munsi leta y'u Rwanda ifite ikibazo kimaze za gacaca abantu batarishyura kandi batarishyura bose barabatijwe ese ubundi banyamadini mwafashije abo bantu kuva mu mwenda ko muri mu matsinda yo kubaka insengero mwarimye amatsinda yo kwishyurira bariya abantu kugira ngo nabo bakire bave mu mwenda w'icyaha babe bazima wo kugumya bikora ingata y'ibyaha uruhare rero rw'amadini ntiruruzura mu gukiza abantu nimureke tumenye tugere ku kibyimba twe kuba ka wa mugane ngo uruguma rw'ubwoko bwanjye bwavuwe nabi tugomowe nabi ntirwakira mureke twomore uruguma rwigumya kuvirirana murakoze cyane murakoze cyane ariyo namwe washyize mwakongeraho dusoza murakoze nange icyo nakongeraho nakwifashisha ijambo ry'Imana cyanditse mu rwandiko rwa mbere Pawulo yandikiye Timoteyo igice cya 4 umurongo wa 12 na 16 umurongo wa 12 uravuga ngo ntihakagire uhinyura ubusore bwawe ahubwo ubikitegerezo cy'abizera kubyo uvuga no ku ngeso zawe no ku rukundo no kukwizera no ku mutima uboneye umurongo wa 16 wirinde kubwawe no kunyigisho wigisha uzikomeze kuko nugira utyo uzikizanya n'abakumva ku bantu babiri ari uwakoze icyaha n'uwakorewe icyaha aya magambo Pawulo yandikira Timoteyo yaragiye mu Efeso yari ifite ibibazo byinshi ariko arababwira ati uyu nguyu ni umwana natoje uko mwanyakiraga nawe uri kumuzamwakira ariko agiye kugenda aramubwira ati mwana wanjye Timoteyo uzirinde ntihazagire uhinyura ubusore bwawe mu ngeso zawe mu byo uvuga n'ibindi n'ibindi icyo nshaka kuvuga uyu munsi abanyarwanda dufite umwenda cyane reka mvuge ko nko ku banyamadini wo gutuma duhinyurwa cyangwa se Imana ihinyurwa ku bwacu bwa mbere umuntu wakoze icyaha ukaba wicecekeye udatera intambwe ngo ujye gusaba imbabazi abo wahemukiye
ibyo uvuga n'ibyo ukora birahinyurwa imbere y'Imana kuko urabikora utaboneye uriho umugayo. Bene data bayo twakorewe genocide gutanga imbabazi n'umusanzu wacu wo kubaka iterambere ry'igihugu nkuko nabivuze hejuru gutanga imbabazi cyangwa se imbabazi nizo niyo ntwaro ya nyuma irangiza urugamba nitubabarira imitima yacu izururwa nidusaba imbabazi tukazitanga imitima yacu izururwa igihugu cyacu kizarushaho gutera imbere n'amatorero dusengeramo kandi nituramuka tugize umutima gutanga imbabazi ntabwo Imana izahinyurwa ku bwacu ahubwo ibendera ry'Imana ryo kunesha rizazamurwa ku bwacu Imana rero ibaho umugisha nsoza nihanganishije umunyarwanda wese wagizweho ingaruka na genocide yakorewe abatutsi mu 1994 nakomere dufite Imana dufite ubuyobozi bwiza urwanda aho rugana ni heza kandi nidukomeza muri uno mujyo ni inzira nziza ko abanyarwanda tuzabona n'ubwami bw'Imana mwakoze cyane Imana ibaho umugisha murakoze cyane ariko nubwo rimwe mwasezeye mushumba John Uhigiro byose bijyanye n'ihungabana abantu bahungabanye uburyo mu strategy na metodo zo kugira ngo basanwe imitima ndetse n'ibyabo byangiritse bigarurwe kugira ngo barusheho nanone nabo kongera kwiyubaka ubwo buryo wavuze nubwo uburyo mwene data mboni nyibuka Alphonse yavuze uyu mutima ukomeretse uzaba wumuwe ku buryo utazongera kuvirirana n'ibikorwa nk'uko mwagiye mubivuga urakoze cyane umutima ugukira umutima ugukira umuntu wari wihebye akaba muzima umutima ugukira umuntu akagira ibyiringiro byo gukomeza urugendo impamvu ubona ubuzima bw'abacitse ku icumu bwakomeje nuko hariho umuti bagiye bahabwa ntabwo rero ibikomere bishikirira rimwe n'ihungabana ntishira rimwe ni urugendo rurerure ariko muri urwo rugendo ni ukutamusiga ni ukumuba hafi ni ukugendana nawe ni ukurarana nawe mu buryo bw'intekerezo ni ukuvugana nawe ndetse ni ukumuha ntabwo akeneye byinshi uriya muntu akeneye byinshi icyo akeneye cyane cyane ni amahoro icyo akeneye akeneye kerema akeneye ijwi ryawe akeneye njyewe akeneye kumva ko hari umuntu wamubwira ngo waramutse akeneye kumva ko hari umuntu umubwira ngo ariho azabaho akeneye kubwirwa ko atazapfa akeneye kubwirwa ko azarama akeneye kubwirwa ko azongera kubyara akeneye kubwirwa ko azongera kugira abuzukuru akeneye kubwirwa ko azashibuka akeneye kubwirwa ko umuryango wawe uzagira abadogiteri akeneye kubwirwa ko iwaba ari abantu bariho bazagira abakwe n'abakazana akeneye kubwirwa ko hari ibirori bizabaho ni ukuvuga ngo biroroshye umuti wabaho hanyuma rero gusa nabyo ibifatika materiel ni ibintu byoroshye hari n'icyerekezo yewe tunafite n'abagabo babatura baterura dufite leta nziza irubaka imidugudu ariko iyo midugudu ntabwo leta izabasha kugera kuri buri muntu yemwe banyamadini nanjye ubwanjye nihereyo mureke dukore umurimo dusoze uwo leta yatangije murakoze cyane ubwo umuntu hari uburyo nyine yakomorwa kuvirirana uburyo ihungabana ubundi ni urugendo rurerure urugendo rurerure mu by'ukuri urabona nko tugeze muri iki gihe arabikanga agatangira kubona ko ibitero bihari noneho rero ni ukuvuga ngo iyo akangutse akumva ibiganiro biri kumuganiriza imubwira ko akwiriye kutagira ubwoba noneho ko n'uwakwibeshya bitashoboka akana noneho akabona amashusho atandukanye akabona nk'abasore nk'uko yabivugaga akabona nk'abasore bavuye mu muryango w'abishe akabona n'abasore barokotse barangwaho bakike bose bavuga bati tukuri inyuma humura abona ko noneho kuko atanye no kwanaka burya ntibantera no kwanaka burya ibyo bari kwikanga akabona bansuye akabona n'abasuye akabona turi gusangira umutobe turi gusangira ibigori turi gusangira ibijumba akabona ndimo ndamuraza nitwongere tugarure ndi umunyarwanda nyakuri twongere tugarure ubupfura akabona narayikwanaka akabona ubusore kwanaka bandaje muri we agenda akira buke buke kuko amavunantera ari mu mutima we agenda avamo murakoze cyane dubashimire mwese mukomeje kubana na Kwizera Yesu TV mukomeje kubana natwe mwabyivuse ukuntu Pastor Mushumba Revera Pastor John Uhigiro amaze kubivuga ndetse nuko umuvandimwe nawe mboni nyibuka Alphonse yabivuze tugiye kubasaba dusoza gusenga tugiye gusenga kuko abagabo twicaranye bafite amatorero babarizwamo amatorero n'amadini gutyo nkuko twagiye tubigarukaho ariko noho aho basengera bafite umwuka wo kuba baba mu masengesho
twi gusaba mboni nyibuka Alphonse araza agiye kugusaba sengere iki gice cyo gisabwa kugira imbaraga zo gusaba imbabazi gutera intambwe kigasaba imbabazi cyo gice kirasaba imbabazi kugisengera ndetse n'igice kiratanga imbabazi nacyo kugisengera uvuga ngo abantu bagitegekwa basutegekwa imitima yabigomba kwemeza ngo tuyikomeze dusaba imbabazi kugira ngo byibuze natanga imbabazi abone aho bahera bazitanga tuyo gusaba ubasengere numara gusenga turaza guha umwanya nanone uyu mushumba John Buhigiro kuza gusengera aba bantu bahungabanye noneho uburyo bakenewe gusanirwa imitima mutima usanwa mu buryo bwa morale mu bitekerereze ariko no mu bikorwa bifatika reka tubikore muri ubwo buryo bwombi tubahaye ikaze mu mwanya muto muto karibu cyane mana nyiramahoro tugushimiye kuko ari weho wunamuye icumu mu Rwanda kandi turagushima kuko ari we wafashije ingabo za RPF kurwana urugamba bakarutsinda bari bari kumwe nawe kuko baharanira gukuri izina ryawe rihabwa icyubahiro umwanya turagushimiye rero ibyabaye twarabibonye byatubayeho na amateka yacu tugomba kubamo byanze bikunze tukayakira sengeye imitima y'abanyarwanda hari gice cyahimutse gikora genocide ndasengera imitima y'abakoze ayo marorerwa mu gihugu cyacu nubasange kuko bafite umwenda ikindi gice cy'abanyarwanda kandi abanyarwanda aho bafite umutima wo kugira ngo nibasangwa batange imbabazi sengeye imitima kugira ngo uyisange kandi uyereke kugukira kwabo ari ugutera intambwe bagasanga abo bahemukiye kandi ndasengera rero nabahemukiwe twebwe twese udusange utugirire neza uduhe imbaraga zo gutanga imbabazi kuko nituramuka dutanze imbabazi nibwo tuzabona umuganda uhagije wo kubaka igihugu cyacu cy'u Rwanda amahoro utanga nasakara imitima y'abanyarwanda nasaba imitima y'abanyarwanda amahoro utanga naganze umitima yacu kuko twebwe twese turumwe kandi turifuza gusenyera umugozi umwe kugira ngo twubake igihugu cyacu tubone n'uburyo twubaka amatorero n'amadini dusengeramo ubwami bwawe nibuze none niteka ryose mu izina rya Yesu amen mana nyirububasha nyirubushobozi tugushimiye u Rwanda baduhaye tugushimiye ndetse uburyo wongeye kururema kongera kuruzura abadushinyaguzi bari bazi ko rupfuye none uyu munsi rurubakitse harimo ifubyi zarukotse harimo abapfakazi harimo inshike harimo rubanda harimo abantu mwami tutabasha kugeraho muri uyu mwanya baryamye bihebye hari abakomeretse ku mubiri no ku mutima hari abahuye n'inkungabana rira bazengereza tubasaba ihumure n'amahoro tubasaba ibyiringiro no gukomera kandi imitima yabo nitekereza ibyiza kwiyahura n'ibiveho mwami imana yacu tubasaba umunezero umunezero utanga uturutse kuri wowe umunezero tutabasha kubaha nubahe tubasaba imbabazi nyinshi cyane bafite umutwaro uremereye bakorewe ariko tuberetse wowe kugira ngo ubereke kuri karuhura nibagire ihumure n'amahoro rima abo basore bongere bagire ibyiringiro bakure mu biyobyabwenge be kujya kwiyahuza ibiyobyabwenge bereke ko hari amahoro bereke ko kwiga ari byiza bereke ko gushaka ari byiza bereke ko bazagira abakwe n'abakazana bereke u Rwanda ko rutengamaye bereke u Rwanda ko rufite umutekano reka bikwikanga ikibi bumve ihumure n'amahoro turutse kuri wowe dusabe abashumba ubwenge bwo kugira ngo iyo mitima isaraye bayihumure tubasabe amavuta reka tubone ibyo tubashyira cyane cyane dusabiye imbaraga leta y'u Rwanda ifite icyerekezo kizima ubaho ubushobozi ari ku isonga cyane cyane nyakubahwa perezida wa Repubulika ifite icyerekezo ku Banyarwanda reka ndi umunyarwanda ye kubinyube no ku mutima reka imitima yacu ihumurizwe kandi abaje basanga abahemukiwe turasabiye imbaraga kugira ngo batange uwo mutusharira turabasabiye kugira ngo mwami babashe kumura uruguma rwaza rubasanga rwakomerekejwe n'ibyaha abo nabo badukeneye umuti uduha imbaraga zo kubaha ugize neza turagushimiye ko tuzabona imitima myinshi ihumurijwe tuzabona imitima myinshi ikira cyoro kibi cyawe mu izina rya Yesu umucunguzi wacu
Amen. Murakoze cyane nanyi ndabashimiye mukomeze mugire ibihe byiza aho muherereye mwese ku isi hose mukomeze mubane na kwizera Yesu TV twashimiye John Buhigiro twashimiye John Buhigiro twashimiye Alphonse Mboninyibuka ku biganiro byiza iki kiganiro rwose tugeranye kikubere imbaraga zikomeye mu buryo umwe kubundi ibihe byiza muherereye mwese nyagasana komeza abane namwe turabakunda kandi tuhoza ku mutima mukomeze mugubwe neza cyane bye bye Yesu niwe shuti yacu ni utwiko